Yes, nongeye guhereza ikaze nanagusuhuza wowe udahwema gukurikirana ibiganiro byinshi cyane bya buri munsi bigiye bitandukanye. Hari amakuru azindutse acaracara ku mbuga nkoranyambaga z'urupfu rwa Diego Jotto, ariko hari byinshi cyane tugiye noneho kubanza kureba, tumenye urupfu rw'uyu tubona kuri screen zacu, tumenye ari byagenze gute, tumenye bimeze gute, cyane cyane ko nari ngize ngo mbanze mbamenyeshe mwe mutamenye byinshi cyane kuri urupfu rwa Diego Jotto, nawe ubanze ubimenye ko nawe yitabye Imana, cyane cyane ko na video twayikoze iri munsi aho ngaho y'izindi zose. Reka nkubwire ko nanguhaye ikaze, ngusabe gukanda subscribe, ahandi nkubwire ko ugomba gukurikirana byinshi cyane, ukamenya nyine igikwiye kubaho n'igikwiye gukorwa, cyane cyane ko ari na gahunda yo kugira ngo dukuze umuryango mugari wa Rodri Entertainment, cyane cyane nyine ko ari Marashavu TV, usibye ko nyine nabyo n'ubundi tubifata nk'aho ari kimwe, mbese tubifata nyine nk'aho ari ugukuza ndetse no gushyira hamwe mu kubana bya buri munsi mu rugendo rwo gukora nyine, rwo gukora ndetse no gusesekaza imitima, kugira ngo tubanze tumenye icyihishe inyuma y'ibi ngibi byose. Hari ibyagiye bivugwa rero ku kuba mwagiye mubona ifoto y'umukobwa usa nkaho nyine aziritse, mbese anahambiriye, bisa nkaho yitabye Imana, cyane cyane ko byagiye binagaragara muri filime y'inyarwanda Intimba ya Ravi, ubwo nyine ibingibi byabaga, mbese bikanaba nyine ari ibyo kugira ngo bakine filime gusa. Nyine leta nayo yagarutse ishimangira ivuga ko dukwiye gucunga, mbese tukanagira umutekano, cyane cyane ko nyine bidufasha, bikanatuma natwe ubwacu tubasha kubaho neza, tubasha kubaho neza nyine nta kibazo na kimwe dufite, kubera ko birakwiye kandi biratunganye ko tugomba kubaho neza, tukabaho nta kibazo na kimwe, nta kibazo na kimwe nyine wakwirirwa nyine uvugaho cyangwa se unashidikanyaho, kugira ngo ube wamenya byinshi cyane mu bigenda bikurikiranwa uko bwije n'uko bukeye, ndetse no mu buzima bwa buri munsi, dore ko ari muri bimwe mu bituma nyine natwe ubwacu tubasha gushishoza ndetse tukanakurikirana bya hafi, kubera ko ari urwego rwo kugira ngo natwe tubeho neza kandi tubeho nta kibazo na kimwe dufite, kubera ko ari bimwe mu bituma natwe ubwacu dushishoza nyine, tukamenya ikigomba kuba ari ngombwa mu buzima bwacu n'ikigomba kutugirira akamaro, kubera ko hari byinshi cyane nyine bituma natwe tubasha kuba Abanyarwanda beza kandi Abanyarwanda nyine bafite icyo bashaka kugeraho. Rero nibwo rero nyine iyi filime yajyaga hanze, filime y'Intimba ya Ravi, nibwo yajyaga hanze nyine, hasohokaho amafoto yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane YouTube, nk'uko abayikurikirana ariho bayirebera. Ibyo byose nyine byakozwe, amafoto arasohoka nyine ajya hanze, bivugwaho, birakorwa, cyane cyane ko hari n'inama nyine yari yateranye mu bijyanye no gushyiraho ndetse no kurwanya nyine ihohoterwa n'ubujura mu gace ndetse no mu buzima tubayeho bwa buri munsi. Ibi ngibi rero byose bikaba bigaragaza ko nyine tugomba kubaho ducungirana, yaba mu buzima bwa buri munsi, uko bwije n'uko bukeye, aho hose nyine tukabaho ducungirana nta kibazo na kimwe dufite, kubera ko aribyo bitubesha abagabo, bigatuma nyine natwe ubwacu tubasha kuba abo dushaka kubaho, kubera ko biri mu bituma nyine natwe ubwacu tugomba gufata umwanzuro, tukavuga ati: "Iki ni cyiza, iki ni kibi, cyangwa se bimeze gutya na gutya." Rero ni ifoto yaje iriho RIP nyine, kubera ko n'uburyo igaragaramo bisa nkaho nyine ari umuntu witabye Imana. Gusa iyi foto mbere na mbere isohoka yasohotse kuri video, kuri filime Intimba ya Ravi niho yasohotse nyine, isohoka ariho isohokeye, dore ko nyine byari, dore ko nyine byari. Byari n'intuza, byari n'ikimenyetso gikuru cyo kugira ngo nawe ubwawe ubashe ushishoze, mbese umenye ibyo ari byo, kugira ngo nyine usobanukirwe byinshi cyane kuri ibi ngibi. Nibwo rero nyine nakomezaga no kugenda mbagezaho ibintu byinshi tugomba no kutibagirwa. Umukunzi wa ruhago muri siporo hano ku isi waraye witabye Imana mu ijoro ryahise, bamwita Diego Jota, nk'uko nari ntangiye mbibabwira. Gusa nyine mu kwitaba Imana k'uyu mukinnyi byababaje abantu benshi, mbese nyine ntibyashimishije abantu kubera ko kari agahinda ndetse n'umubabaro ku kuba uyu Diego Jota yitabye Imana. Mbese mu kwitaba Imana nyine bikaba byakomeje kugenda bibabaza abantu benshi cyane, bakomeza kugenda bavuga ati: "Ese ko ibyamamare bikomeza kugenda bigenda?" Cyane cyane ko nyine yitabye Imana, impanuka yakoze akaba yayikoranye nyine na murumuna wiwe nyine bari basanzwe babana, murumuna we nyine nk'ibisanzwe. Ibyo byose rero bikaba byagiye nyine bikurikirana n'iyi foto n'ubundi yazindukanye ku mbuga nkoranyambaga mu bijyanye na filime y'Intimba ya Ravi. Reka nkubwire ukomeze ugire ibihe byiza, usabe gukanda subscribe. Ciao.